cyane ko muri iki Kigali urubyiruko rwinshi rw'abakobwa rumwitabi kurusha abagabo aho bigeze kuri nge nyine uko nkurikijwe nsigiye mbibona akobwa sigwa mwitabi cyane cyane ariko n'inzoga kurenza abajama gushaka niwo mwanzuro mubi umugore cyangwa umugabo yafashe cyamwe ni umuntu yafashe kubera ko ubufasha ubuzima bwawe kabufungira mu kazitiro k'umuntu umwe wakwemera kurongorwa n'umugore Yes, reka nongere mbahe ikaze ndetse mbifurize gukomeza kugubwa neza mu muri mudukurikiranye mu Monday z'u Rwanda zitandukanye. Mbona kugira ngo nsuze abantu bari hanze y'u Rwanda mbabwira ngo namwe turabakunda kandi dukunda n'inama mutugeza mutubwira yuko mukunda namwe ibiganiro byacu. Nyitwa Muhire Jason, aho mba nanya mubwira ngo mukomeze muhaye mu byo mukora byose, mukomeze muhahe ndetse Imana ikomeze bagende imbere. Ndetse tuzahure twese twarangije umwaka turimo guserebura insinzi cyangwa se duserebura yuko turangije hari icyo twese twagezeho. Imbere yanjye ndi kumwe n'umusore rwose ufite icyo nakwita ngo ni trade ku mutwe, umusore utuje cyane shaka kubanza guhikaza ndetse akatwibwira tugatangira ikiganiro cyacu nk'uhaye ikaze. Thanks Muhire Jason, ubwa kabiri mpostinze twatumaze igihe kirekire tudakorana ikiganiro yo niwa muhize imyaka igera kuri 3 ndiruka gukora ikiganiro muri COVID ivuye mu ngira nti yarashize imyaka 3 yanga kimara gutabaruka yego ya niwa muhize mu basize inganzi temba mu mitsi wabapinga sinzi impamba pinga wenda pinga mu mutwari zero ya muri make kugukunda si kizami. Ni gute umwari mwiza nkawe wazugenda nabandi mu basore batagira gahunda igira hano bu ngukunde byukuri mvane mudukundi nkumurika Kigali yayo ndirimbo yitwa Robine na iri kuri cano yanje. Thanks kumi kaze kabisa, reka none tubabwira abanyarwanda kabisa iki turi ku mutima kimeze fresh. Ati duherukana kera COVID kivamo ndetse duhura n'ibyago byo kubura umuntu ari ukomeye cyane muri industry ya music nyarwanda cyangwa se cyane ko namukundaga cyane. Ariko n'uyu munsi nyeka ko nabwo umeze neza nta kibazo ufite. Ah, nameze fresh ndashima Imana burya uretse kwiyenza ubaye utari muri serum ubuse mvuze ko ntameze fresh waba ari kwa muganga yabatekereza iki? Babyo byaba ari ikibazo gikomeye. Ubwo umeze neza rero katushimira Imana. Ya nibyo agaciro kabisa ndashima Imana alhamdulillah. Umaze iminsi tuganira umbwira ati ntago ndi Kigali atari ko mu minsi mike ndabana ageze Kigali. Ariko ibyo byose nawe hari amakuru baragiye wumva nk'umuntu usanzwe wenda ukoresha social media, hari amakuru usanzwe wumva nk'umuntu usoma ibitangazamakuru. Ayo makuru wabashije kumenya nayahe? Nawe ubwawe ushobora kuba umuntu wavuga ati yaguteye ikibazo. Kuhahira arahiye bro, imyaka 3 naza kuri kamera harahiye kabisa. Nagiye kuma numva bamwe bari guhana ba nyina mu ndirimbo, abandi muntu dupipi twagiye hanze, abandi ngo bibagishije inda. Ariko buri akantu ko kubagisha inda no gushyiraho nyashi zigatema burasi kwa kundi baca umugani ngo ugayibye abyibiramo ra ibyo yagize ute ugayibye abyibiramo. Oya, ariko niko bigende. Nese ariko nyeka ko nani ikibazo cyabyo. Ese niba uzi neza ko iyo nda yawe ikubangamiye ukaba wajya kuyibagisha cyangwa se ukayikuraho, nyeka ko cyo byose nta kibazo kiba kirimo. Kwa kubuza ubusembwa bwawe aho buherereye uramutse ugize Imana bwo kubwikuraho, ndumva nta kibazo kiba kirimo. Urasa ntangaruka biteza sinzi nago cyangwa ni mwaba nk'urwishigisha ararusoma nago nize ndi ibintu by'ubuganga cyane we nankome mbizi. Ariko byo byose nayo buri mbere kujya kubikora abanza gusobanukirwa cyangwa se bakamusobanurira ibyiza byabyo cyangwa se ibibi byabyo. Ariko none story yansekeje nimwe imaze imisi trendinga ikuntu umusekirite yasimutse Saba akavunika. Iyo story yarabaye imaraho yamaze n'igihe rwose she yamaze igihe nabonye trendingana ari hose no mu jamano we baramuhostinga. Nago yariwe yago yariwe ni pranka uri hawe n'undi bafashe nyine basa nkaho ngo basa umupangira nyine pranka yo kubavuga ngo rekaze ngo nyine ngo bigaragaze kariwe kandi nyine abantu nyibyo byose bazukuri kwabyo.
nyine ikintu ngiye cyanshanze no buryo ki yasimbutse akavunika sabe yasimbutse yarasimbutse havunika sabe yari surumva byashoboka kandi wenyine yaraza yaraje avuga ko uriya muntu babonye ari we wari waragiye kwa ngwino ugende ngwino ndebe ari we wari inshuti iwe nyine yari ubikurikirana kwaje ariko ikintu gitangaje nyine ni uburyo ki wenda gusa dufate ko basa ariko se gute umuntu ase nkugute nsimbuka akavunika wowe ariko yabigoye yabigoye man umva ko ni ikinyoma ki ni ikinyoma cyambaye ubusa kiri mu kindi kandi ntekereza ko buriya izo social media dukoresha uburyo dukuzikoresha buratandukanye iyo nica hano imbere yanjye ya kamera ngiye mbanje kuvuga ibintu bindi ku mutima ariko bizarenga imbibi ngiyewe nzareba famiye yanjye ikabibona n'abandi bakabibona ntekereza ko umuntu atarakwiye kuza ngo yifatire abantu ababeshye cyangwa se yaturire ikintu runaka kandi ziko ejo n'ejo bundi kizamugiraho ingaruka hejuru yo y'agatwiko gusa kuko abantu bagiye batwika ni benshi tuzi wa mujama w'umuhanga watwitse ko ari wari akantu wa mumere bikarangira acomotse uwo mutipe wa muribi muhamagaje ejo mundi nabonye undi mumere nawe ngo yari kuzajya kwirongoza kwa Sabe ngo nuko yasanze Sabe ari imfizi y'akarere ugasanga nyine ibintu nk'ibyo arimo amakabya ngo no kubeshya kwinshi nyine ariko uyu munsi bashaka kugira ngo tuganire ku bintu mbazi neza ko ushaka kuba byagira societe akamaro mushaka kugira tuganire ku bintu nzi neza ko hari uwo byakibura cyangwa se byahindura muri rusange uyu munsi urebye aho tugeze cyangwa se urebye uko iterambere wenda by'igihugu cyacu ririmo kwihuta cyane ubona kwabamo n'ibintu nyine bigenda bihindagurika cyane kabisa uyu munsi biragoye kuba wabona nk'umukobwa w'imyaka nibura hagati ya 20 cyane cyane ko niyo myaka wenda dufatiraho umukobwa wenda agiye wenda ngo gushaka nk'umugabo bagoye kubona umukobwa w'imyaka 20-28 cyangwa se 20-25 ashobora kuba agiye kubaka biragoye aho gushaka gusanga nibwo atangiye gukora udufaranga atangiye kuzajya by'ubuzima atangiye kwisohoka n'andi atigeze yisohokana atangiye kugura kaga kanza atigeze yigura mu buzima bwe ono ugasanga none umusore biragoye none kubugira ngo uzabone umusore hagati y'imyaka nibura 25-30 wubatse urugo mbo impamvu bibaho ntago ubuno nta muntu abantu twabaye impe mukenda muke nta muntu ugikunda mugenzwe 90% turikunda kubera ko ubu tuvugana ugeze nko mu soko cyase ugeze nko mu mugi uyu usanga abantu benshi naba divorce abandi benshi n'abantu nyine nyine urubyiruko na impamvu adashaka gushaka uyu munsi tuvugana kuri iyo myaka ufatiyeho niho hageze ambiance zo kuryosha yego kandi ugasanga niba iyo myaka yo kuryoshya wenda dusuppose ko nk'umucyaro hari abantu bagitaha saa 12 akaba ari mu rugo ariko Kigali ntago bigutungura bitewe n'akarere herereyemo ariko Kigali ntago bigutungura kujya muri boate saa 8 z'ijoro ugasangamo abana b'abakobwa n'abana b'abasore shaka udukumi rwose urumva kandi ugasanga n'imyenda bambaye ni hafi ya ntayo cyane ko muri iyi Kigali urubyiruko rwinshi rw'abakobwa rumwitabi kurusha abagabo aho bigeze kuri njye nyine uko nkurikijwe nsigaye mbibona abakobwa sigaho nk'amatabi cyane cyane ariko n'inzoga kurenza abajama si ni ukuvuga ngo rero ubu tuvugana niba wenda byibuze umubebi w'imyaka 20 urumva asoje asoje high school wenda yavuye mu cyaro ahita yizira mu mujyi kubera ko byibuze asanze wenda Serine biganye mu cyaro we wibera imihanda akaza akamusura akamwumvisha uburyo Kigali ryoshye areba na vibe yiberamo uko ugeneralije wasanga abantu batunze amafone ya danger urubyiruko kandi ugasanga umuntu ahembwa ibihumbi nka 80 cyangwa 100 afite fone y'igihumbi cy'idolari cyangwa 2 ni ukuvuga ngo amafaranga ahantu ari n'impamvu umuntu utamwumvisha gushaka we ubu tuvugana nkanjye ubwanjye ntago wambwira ngo nguri umukobwa fone ya miliyoni ntawe mfite nanjye ubwanjye dore iyo mfite nimubazi urumva hakaba hari umuviye dusobanurawe na nka viye wanjye ni umunyagiceri ni urugero igihe umukobwa nsaba amayinite y'igihumbi nkabanza kurabya indimi uyagura mu kwezi kose oya iyo avuze ngo mbizi zashize ko nakubuze onorayini mbizi zashize zishira gute kutambwiye agahita akubitaho samiri senk samiri niba akeneye porote yo gusohoka arajya kumanuza inzoga za henesi za niba ari burya ni gwarana mu gihe njye ninkora amabara ndi bumusohokane nkajya kumugurira icyuma cy'icyatanu cyangwa se kandi nta kimwe ninkora amabara nkagura byibuze aka wenda nk'agahehe n'ikintu cyasa ka musiteri urumva rero icyo gihe niba umuntu byibuze aspendinga mu kwezi 300,000-400,000 muri saro kurya inzu ya danje kandi nta kazi afite kagaragara
urumva harimo ikibazo ntago uzavuga ngo umuze kuko buryo hari umu filosofi nuko nibuka ngo ninde yaravuze ngo gushaka niwo mwanzuro mubi umugore cyangwa umugabo yafashe cyamwe ni umuntu yafashe kubera ko ubufasha ubuzima bwawe ukabufungira mu kazitiro k'umuntu umwe unyine umuntu dispose ko ufata nko kwishuri kushimwa ngo wajyaga yo gasanga niba kubyuka saa 11 reti daba kugomba kubura imaso yego ugomba gutebeza utitaye ngo wambaye imyenda imeze gute ugomba kogoshwa utitaye ngo ungana iki cyangwa se umwene ndi icyo gero ugiye gushaka hari liberté ubutakaje ugiye kuyoborwa n'undi muntu niyo mpamvu usanga muri iki gihe kuvuga ngo dispose nkawe imyaka yo gushaka warayirengeje akaba afite nabana ntabwo ndayirenza ngenda cyakura oye uracyakura ubwo na papa savu zageze nk'iya papa savu ngo uracyakura papa savu surabona yari heba koko rega namugabo usaza hari ukutiheba nk'uko bavuga ngo kuba ntafite amafaranga ntabwo bisobanuye ko ntazaba umukire kuno garagara wapfura cyaze kuba udafite amafaranga ubona n'amafaranga ufite ko oya amafaranga ni nk'amaraso naje gusanga buri wese agire ku rwego rwe ndayafite none se niba ngeza ntaje n'amaguru nkabona afashe bike urumva nkaba mfite umwenda na induranya nkaba mfite inzumbamo niyishyura nkaba mfite nuko ndya of course amuri cyane ubaye neza rwose iyo life ibihagije kuko ni bimwe navuze ngo ugaye ibya byibiramo mbaye mbigaye naba ndi nashima ku mana ariko nyine ikintu kiriho nkubejo ndi harubona ndi kubwira nti bura mu kuri iki gihe cyacu ari bitwaganira n'abandi ngewe muri iki kinyejana kubona twe tugize imyaka nk'iyabaviye bizagorana nta nubwo binashoboka cyo biragoye impamvu ya mbere nabwinika nkwereke turi gushyingura abana kubera impanuka za hato na hato indwara za hato na hato urumva niba ntega moto kuva mu kwa mbere nkamara umwaka ndi muri high risk yo kuba ntageza iyo myaka wenda imyaka 50 cyangwa 60 mbere nta mwana wanganaga natwe arwaraga imyijima ngo arware impyiko arwara amaso ariko kuri ubu nibyo bigeze gute bihari kubera iki uragenda ugakubita icyumweru kanwa inzoga urimo uracemba kurya ibiryo bidafututse urumva ugasanga na infection akenshi niho yakuye zanzoga urimo kunywa sometimes uzasindurwane bagukomeresa cyangwa gukubita ahantu usanga wenda mu rugingo rw'umubiri runaka rurangiritse kwa kunzoga kenshi utariye nabwo biri urimo ugenda utakaza nyine ubudahangarwa bw'ubuzima kuko mu cyaro ntegeza ko abantu baryama amasaha ahagije mu gihe tw'ikigali usanga ijoro rikeye uryamye amasaha 3 cyangwa 2 nabwo ukabyuka wirukanka ntaguhambwira ngo ubwo buzima bufite garanti kuko ikindi noneho cyo gushaka impamvu n'abantu bari gushaka ubu n'abafezi bari guferana nge ndareba nk'abandi muhire uko biri kose afite akazi kamuhemba miliyoni ebyiri muri miliyoni ebyiri turufu mfite nta yindi nuko ndi mwiza mfite ikimero urumva reka iyiniga muhire kuko ari inshuti kuko mbona ko ankunda nakavukire kandi we nge ndamwemera kuruta uko nkunda muhire reka nshake muhire ariko nzingereho nzashaka amafuti yose ashoboka nge njya kwitamo kwa kavukire niba ngombwa mu byare namara kubona ko nabyaye ahandi azarakara antere nyine ashaka impamvu zatuma dutandukana misangire kavukire wanjye twapasuye 50-50 muhire mugire gute mute mu bisheke ugasanga nicyo kintu akenshi abantu b'iki gihe basigaye bafite nyine tu basigaye bikunda cyane bakunda ibintu kuruta gukunda abantu nko mu gihe cyashize aho nkibaza ngo kuda kuba umukobwa w'umusa ashaka kuba atagira wenda icyo kintu kimuhitira avuga ngo urakuze yeno ujye gushaka bivuga yuko abahungu bashobora kuba bafite ubukene bwinshi bishobora kuba butashobora kuba bwatunga urugo mu gihe yarongoye mbo abahungu urya uri umuhungu ufite inshingano nyinshi kuruta umukobwa umukobwa kuba atajya gushaka ubundi bavuga ngo n'udafite inka ntago ajya kugura amata ku nani hano burya ni kuri dayari yego udafite inka bazi uko amata aryoha kubera ko amata ya sengi sabaho litiro y'igihumbi baho umukobwa impamvu wenda niba kera abakobwa barifataga akaba yashaka atarakora sex ariko ubu ngubu ni mbi bamutamo nka gatatu mu cyumweru cyangwa bakamubanga inshuro 10 ku munsi yego ntese urumva niyo wenda yari kuzagira iyo kirisito yo kujya gushaka wenda ashyashya ugasanga muri iki gihe urubyiruko rwinshi rwarabyaye yamaze kubyara ikintu kiriho no gutigita igiceri agize n'amahirwe wenda afitiye akayemu kamwe cyangwa ubusengsa arimo arabuzunguza mu mujyi kubira ngo azajye gushaka umugabo wo kujya umucyura saa 12 amenye gutaha saa 8 z'ijoro aga saa 10 biragoye inigana yo kwibwira ngo uyu munsi irimo irarwana n'ubuzima bwa Kigali ngo nijye gushaka umugore wo kumushyira kuri pressure nabyo biragoye ubwo bivuga ngo niki kizatubatura ku rwego kuba tubavuga ngo nka Innocent wenda tuvuga ngo arayifashe agiye gushaka umugore wumva ari iki kizatubatura kubera ko niba uvuze ngo
niba ari byo bintu wenda cyangwa se niba ari yo mibonano ukeneye gukora uwo muyikorana arahari ntazakwiba kwa kushobora gusanga avuye no kwa runaka nawo biyaruko bigenze niko bimeze uwo no ngibaza ngo kandi no bura mu nshingano z'umugore cyangwa se wenda z'umugabo kuba afite umugore n'ukuri akantu nakugomba kugira ute gukemba akagomba kubona kandi ngo gateranye abantu none nibuze neza kuzakabona ejo kongiruka kabona ejo nuko kanuka kabona ahantu batandukanye kauka kabona batandukanye niki kintu kizakuba turakubuzo uzumva kugomba kujya gushinga urugo rwawe mbo ibingibi bisa nko gukiranuka kuba bavuga ati ndabyibuze maze igihe kirekire ntasenga cyase nkuri ibintu bidafutuse ngiye kwiyegurira imana nyine tumbe nyine ngewe nyawe kavuga kuko burano wango iyo wabaye umugabo cyase umugore yari izindi nshingano uba wafasha nibyo ari n'icuti ureka yego nwango ikintu rero kigomba gutuma nyine kwa kwapushinga kugira ngo ube umugabo cyangwa umugore nko kuvuga ati ko biri kose nawe n'abakobwa runaka nawe n'abagabo runaka muri byo nta kintu nakuyemo bigeze kan kirebaro hasi mbe nka mama cyangwa nka papa bitewe n'uko wumva ko gutunga umuryango nyine ubidizavinga ariko icyo giye bigakora umuntu ufite umugore cyangwa umugabo ufite umutima muzima ntabwo ari ibintu bigomba kuba byaba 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 ari ibintu ariko hari abantu yungu dafiti mga yego kundi wakureka ngubure wanyine nga chaji tenta cyo muri sinapu basi kama hauna nyamu tatosha imbo wapise nibu dafiti nyama ntambwa wana muri kariti ntago biba ubwo urumva nyine kugushaka na biragoranye niyo mpamvu usanga n'abashakanye bashaka no kumva ngo divorce zabaye umunsi cyangwa se ejo barimo bararyana buri kanya kubera iki ibyo nago dusipoze ko ndatwamenyanye ko ngende umukobwa muhire twamenyanye twari imodoka ya company ufite capacity yo kuba wafata iyo modoka ukaza kuntwara ku ishuri kandi wowe muhire niba wenda byibuzo uza kuntwara ku ishuri ufite imodoka mfite n'undi mujama w'umumotari nawe wazaga kuntwara tutaramenya nawe kubera ko imvura yaguye ntabwo nibambagare motari kandi yakonje n'imvura iri kugwa n'igisuko cyanjye kiri bunyagirwe yego icyo gihe ni ukuvuga ngo niba umwanya nge aba baby bameze nk'abana niko nabivuga babona ibintu nyine biri hafi niba uje kumufata ashobora no kutita ku iyo modoka ya company cyangwa se ya papa wawe akabazi ko ari yawe akabumva ko ari yawe niba uwo munsi ugiye kumutwara ku nani kubura hariho abashoferi batazi no gusoma ugasanga umbebe we uwo wamumenyeje kujya umutwara ahantu hose agiye akabiratira inshuti zibe na zuka ziyasho icyo gihe ntabwo batekereza ikindi kintu kiri inyuma noneho iyo uwo shoferi barakwirukanye kandi njye naje kugusanga kubera iyo modoka na lift ujya umuhereza n'inshuti zanjye kuduhereza lift bakumvisha uburyo kindi umwana mwiza bakanyumvisha uburyo cyuri umwana mwiza ibintu nk'ibyo icyo gihe ni ukuvuga ngo nibamara kukwirukana bazakwirukana nka muhire w'umushoferi mbe mfite kavukire none uhagarariye kampani runaka dukorana niba kavukire dukorana muri kampani nayibona najyaga ku kazi navaga wavaga ku kazi ukazana umugati wamara kuzana umugati mu rugo uburyo umwana umubyeyi mwita ukabona nubwo ari umupeti baturanye niwe yitase njye namenyeye uko nda uza ukanzana gifti zitandukanye none ukazi bakwirukanye nta diplome ufite ngo urajya kudepoza muri kampani runaka kavukira duturanye cyadukorana aranjyana muri ranch ya sometime nkora akazi ndi kwimyoza bitewe nuko abana batari kwiga kubera ko akazi kagize uto gute kahagaze azamba se bimeze bitukwama ni inshuti yanjye ku kazi bisanzwe turaganira mubwire story zo mu rugo kubera ko nawe yo target ya life tayo kuyabuza bihera kubera respect yaga umugabo avuga tuko biri kose ngiye kumubara gutya abana babirukanye yego we ni silibateri nta kintu arwana nacyo ni kuni manager wa company afite ibiceri cya se ni CEO abagukubise nk'ubudesamire udafite ikibazo butari inguzanyo bwo kugutamo gusanga abana basubire school hashite cyumwe rakubwira atari ko se ubu no kurya bisigiye bigoranye ntago nzareka kubikubwira ikintu cyambere ubwo uzahita ukora uzahita nkorera kavukira azahita nkubitamo akajana ko gukora stock ubwo tayari ndi kugenda ngira gute ari kugenda akora inshingano zaki zawe wakoraga nk'umushoferi usanga ntangiye kugenda wowe bwa nkubona ko nyine nta gakiri uzaba ugifite uzaba uri nk'ivase home ahubwo akavukire kora ko arusigaye umenye ibibazo by'umuryango ntangire kumwaproachinga muri ngewe birangira tuyize gute turyamanye yego nitumara kuryamana ikintu kizaba kibayeho tena nuko we icyo gihe azaba none abaye umugabo bye nubwo ntago biza wenda bizabyera ngo abantu babibona ariko azabaye umugabo ku mutima wawe nyine tuni time azagushaka azakubona bitangira ujye usanga nibona ngeze mu rugo ukambwira uti se bimeze bite amazi yijyaniye muri dushe ibintu ibi byikorere kubera ko namaze kubona ugusimbura mu nshingano ikintu kiriho rero abantu bakwiye kumenya kuri ubu ni ukumenya uburyo ki wenda byibuze muri bike ufite cyangwa se niba ukunda umuntu by'ukuri ugakunda umuntu umukundiye icyari buriya
abakene ni bo bantu ba mbere bagira urukundo rwa nyarwo ko iyo ngukunze uri umukene cyasuka nkuna ndi umukene nta kindi kintu uri bumpureho niho kujya gufana ikipe iri mu kiciro cyawe cyane muzina zo kutari butwara igikombe ariko ukayifana ukayigwa inyuma ukayigwa inyuma ariko umuntu wagiye yiteze neza ko Cristiano cyasobenda muhazira y'ubusindi igitego yera ste penalty arababara mu mutima ariko wa muntu uzwi neza ko uko biri kose muhire nubwo agiye gukina na Inosa arakubitwa ibitego bikeni nk'umunane icyo gi insinzwe iyo azayiserebura ni insinzi ayiserebure ariko kubera ko nyina giye nizeye ko muhire ari butsinda igitego cyase Inosa ari butsinda igitego nagihushwa birambabaza niyo mpamvu uje usanga muri iki gihe nta rukundo rukibaho ahubwo wabaho guhuza amaranga mutima n'umuntu muri kumwe ako kanya kuko ndagurugira rwa hafi ba Messi cyase Cristiano Ronaldo iyo ushirwe penalty umuntu wari wese n'abagabo mukunda bingana iki ahita amubona mu yindi sura n'umukunzi mbura muri twe ntawe udafite umu ex cyase n'abantu bari kureba iki kiganiro nta muntu udafite umu ex iyo umuntu muri kumwe ububona ko nyine ibintu byose ari ubikwiye ibintu byose mbese nta muntu wamuhiga yego ariko iyo umaze gutandukana ugiye ufata ukazumi wase uyu muntu niyo twabaga turi kumwe byagenze gute bitewe n'iki iyo uri kumwe n'umuntu hari aguhuma amaso hari ibintu nyine we ubona ibintu biri hafi gusa ntiwe ibintu biri inyuma y'irido bivuze ngo icyo gihe rero niba ukunda umuntu umukundiye ibiceri n'ibishira nyine nuko bigenda ni nk'uko twagiye bahagiye havaho amahiyasi hakaza amakwasiteri hakaza amabisi ibintu nk'ibyo ya ubwo kano kanya niba uvuze gutyo icyo nizera cyo cyangwa se maze kumenya nuko usigaye usanga igitsina gore baturusha amafaranga nta ibyo byo nuruca abana noneho ubwo bishatse kuvuga yuko tuzemera tukarongorwa n'abagore kwakumanyiga menshi ntarongorwa wumva ko abagomba no kugutegeka ukaza amaniga menshi arongorwa n'umurongore amaniga menshi arongorwa n'abandi nayo kugiti cyawe wakwemera kurongorwa n'umugore Kubera amafaranga nese ari ikindi oya kubera iki kandi ukeneye amafaranga kandi uri umukene impamvu nge ntarongorwa n'umugore mfite ndacyari umujene mfite imbaraga zo gukora ariko imbaraga nazo zifite anu zirangirira z'umuntu ndabyumva ariko ikintu icyo numva ngo icyo gihe urumva nuzo ukandongora kubera ko undongoresheje amafaranga hari igihe uzaza ukandongora none ya amafaranga ejo ukazana ugasana inshingano zanzanye ntago nzishobora kubera ko burano umujama ingingo imurongo ukeka ko ajya kufata icyemezo cyo kuvuga ngo ngwino nkurongore izo nshingano niba ari z'urugo atazi neza kuzikora hari igihe byanga wakintu hari igihe byanga ajya kugufata cyangwa se kubwira ngo ngwino wiwanjye mu rugo cyangwa se ngwino nkurongore koko ikabivuga muri ubwo buryo ariko azi neza ko zanshingano nazo ariko ku rundi ruhande kamwe ko tutagiye sinzi ikiganiro ugeze kubona sinzi ni umuntu ugeze gukora ikiganiro aravuga ngo niba uzi neza ko ngo uri umusore ngo ube i Kigali ngo ukaba ngo ukaba nyine udafite amafaranga oya ngo niba uzi neza ko nta mafaranga ugira ngo ukaba uzi neza ko ngo utazi nyine utazi kwambara neza iyo ibyo bavuga nyine ku muhungu utagira amafaranga ati niba utagira amafaranga ati gakwambara neza iga niba ugomba gukora akaje mu nyine bugaragara neza mu mutipe nyine bibogari mwiza niba ari system ikwaje ubuzi kwikora neza ubuzi kwikora neza ati wono byakarusho ubukunde nyine gutembera nyine ujya ahantu uza ahantu hasobanutse kabisa wamujyana ahantu hasobanutse ibyo byo ndabyumva ariko kuri icyo kintu ati ibyo niba tabyujura turapfuye ariko nibyo ko numva ngo burara ifite agira stati muri iki gihe nta kintu imaze ubayeho nta muhire nta stati hari nk'abajama ngewe nzi ku giti cyanjye kwako ngishobora kubyuka mu gitondo n'undi namaze kwatsa kamera yanjye n'undi ndi kwikorera ikiganiro ariko hari abatipe nzizi usaba bashobora kuba baryamye wasanga mfite saa munani hari umuntu ugomba kumuhamagara agahita yitera amazi hano ushobora gusanga n'agapafumike naba hari n'udupafu nyine nuba ngo ubundi muri Kigali urumva muri Kigali hari amaniga abashinzwe kwishyurirwa inzu gusa ubundi agashyiraho fone kabisa akaba ameze nk'umutwazi wa ambulance nyine n'itarimo agomba kujya gutanga musada urumva ariko nuba ngo buriya gushakwa n'umuntu umugore umukobwa ashobora kugushaka nyine kwaproshinga akagushaka ariko ubundi agushatse urumutse umukunze hari ikibazo nta kibazo njye numva uramutse wenda umukunze cyangwa se ubonye ko mwahuza nyine ibyo nakubwiye ndakubwira ni njyewe andusha amafaranga akanshaka dukundana sava nabikora ariko kuvuga ngo kujyaniye kubera gukubita wunshenshi
Ejo shobora guhandi mahirwe indi niga erega mani oh iragende bize nka futu akiru sho kuba ufite namafaranga ariko byo bintu nyirutazi kubyitaho cyangwa utazi kubyo ni ibintu bisanzwe kubikora ahubwo ugasanga wo nibo uri umugore wubatse ugasanga icyo kibazo uragifite kandi icyo kibazo kibaye mu rugo buryo rukuntu hazamo nyinyo yo kutumvikana ikagombwa kuzashaka undi muntu wo hanze uzi gukemura icyo kibazo umupatina nyina n'ukuvuga ngo nibyo nakubwiraga buriya umubebi uri umuja mu kabo dafite ibyo byose twavuze noneho bigakubitiraho no kubutazi gukubita wunjenje aho ngaho wahiye wahiye kabisa yego ariko hari nini gani nka kumwasaga umwana ari umuhanga ku ishuri ugasanga ntazi guteka ntazi no kugura umwenda we akajya gusobanurira abantu gusaga akavariye n'inkweto bamutayemo ari buje gusenga ugasanga ibiroho gutyo gusa noneho nini gizi gukora karakazi ikintu ikora n'uguhora mu kajimu foni kabiri kwaka nta kindi kintu n'ugutamira yo kunywa igikuru nta kindi kintu nje no hari nige nge narinzi gutya yari ifite umubebe yari afite igisaza ahantu ngo umubebe n'uwango yavuga ko umusaza waragenda akamukuramo imyenda akamuhindukiza numva bebe yavaga yari kwaka fo umusaza yari arwaye nyine paralize yego ariko none umubebe we yajyagayo akamuhindukiza akamukorakora nyine musaza karangiza urumva bebe we yazaga yabaye nk'ipasi yatuye gatabwira negative wana bukora du push up atinda tujya ku du push up nyine na urabyumva yageraga home yo atapfaga nyirugo apfaga igisambo yego ubwo ku giti cyawe bona kugira ngo tugere no ku musozo w'ikiganiro cyacu wumva ubwo buzima nk'umusore ufite intumbero cyangwa ufite icyerekezo baba bigomba kumugeza kuki kurumva ko nubundi ni ibintu dushaka kuba wakora imyaka irenze 5 cyangwa se irenze 10 n'ubyanga byakunda burya nta kintu kitagira ingaruka nta n'ikitagira iherezo man yego nta n'ikitagira iherezo kandi neza ko ibyo bintu ushaka kuba ushaka kubikora muri iyo myaka yawe ndushyo kuba bibikora ariko burya urangije imyaka burya ya 35 y'ikirenze uzamuka burya ni kubugenda nawe ucike oya ni urugero rwa hafi bira niko gukina futu ibitego ba Messi bakuze batsinda ubu ngo basigaye akina na match ebyiri nta gitego kinji kandi ravuga muri match yasinze na hat-trick ikintu cy'ambere nge nabonaho kiruta ibindi ntago umuntu akwiye gufokasinga ku mafaranga y'umukobwa cyangwa se y'umugabo kugira ngo bakundane niba ufite urwo rukundo rwanyu ukabumva ko hari umuntu nyine ejo future yawe hari umuntu muzayibana mu bukwiye kuvuga ngo inosa abantu muri mesi basiga bakunda ubuzima nyine bworoshye kandi nawe ubonye ano ubuzima bworoshye uba wumva nyine ariho ugomba kwibera mesi ubundi aho kugira ugasanga umuntu urimo kubamo muri ubwo buzima cyangwa se urimo gushaka kubana we yarahasurinze kugira ngo ubuzima bubone cyaga si ikomere afite ku mutima warabizi hubwo urashaka kuza kurya imvune y'ibyo yakore aha icyo reka tukivuge kuri no bibi bajya za Dubai rero bebe arifata akajya Dubai ugasanga kuva ngo aryamanye n'umuntu ngo aramuhereza 10,000 by'idolari cyangwa 20,000 by'idolari muri famiye y'iwabo nta n'uwatunze byibuze 10,000 none se niba ari rwa rushaka kwishikira nyina arareba akabona ubwe abenshi nagiye numva ku giti cyanjye wenda cyangwa sinagiye nganira nabo harijya kubwira ati se nagiye nkundana n'abatipe ejo ugasanga turakundanye ejo namwimariyemo anca inyuma cyangwa se wenda arambabaje tugatandukana uwa kabiri nawe bikagenda gutyo tugatandukana ati ubwo buzima rero naje gusanga nanjye nagiye n'igihe cyanjye kirekire ariko nta kintu nanjye byamariye ati rero kugira ngo abo bantu babaneshe umutwe nahisemo kugira ute kwiciriye ubusamo ubwo nshaka batazambabaza ahubwo bazajya ute bazamereza umuntu nyine nibyo ndukubwira ubu ngubu ni ukubaho mu buzima bwa nzapfejo ko nokuvuga ngo niba wende uwo mukire nawe bakavuga ati njye uyu mushenze yavuye mu Rwanda namutegeye indege aje kurya 10,000 byanjye by'idolari nubwo nta abazungu bo ntago cyabarabo ntago bameze nkatwe yego sex ntago ari ikintu baperefera cyane wagenda akagutara akagukubita imbwa yiwe ikagukoramo akazi akagukubita umufungo wawe ukagaruka niyo mpamvu ubyo na baby benshi hano muri uyu mujyi babafite ibiceri byinshi ariko burana w'umuganira bakakubwira ibintu bibera hirya iriya wasanga ari ibindi bindi urubyiruko rero muri iki gihe mani rwamaze kwangirika bro rwamaze kwangirika ku kintu kijyanye n'ibiceri kuvuga ngo uyu munsi amafaranga ari mu basaza kandi none amafaranga urayifu iki gisaba ibitambo nta kintu watambye nta kintu wabona amafaranga yegari mu basaza ariko n'abakecuru nabo urabizi ko ejo ndi hari umukobwa nabonye kuri ikiganiro navuga ati abakobwa dusaza vuba atabakobwa nyine ati mwe bahungu mwembwe ihubwo mwemicuye kwa ko twebwe ushaka gusanga umunsi uri mwiza ariko nyuma y'imyaka ingahe itatu ugasanga ahubwo ngenda cupiye we none uracyari iki nibwo uri kuba umujene ariko biterwa n'ubukene mana hano muri Kigali usanga umukecuru w'imyaka 40 aruta umukobwa w'umucyaro w'imyaka 17 ujye ubibona si umucyaro rega ni umunsi ugiye kureba na capacity y'abantu bahari ushaka gusanga aho umukobwa wabyaye umunsi
asha ushobora gusanga ari mwiza kurusha umukobwa utarigeza byara bitewe na life yego ngenda guha nkuru rugero umukobwa amaze kubyara bazi kwitaho bazi kumenya umubiri we ugeze ute yatabyariye mu buzima bubi nyina akaba afite uduceri dispose nda nk'abantu twagiye tuvukira imwe bakiba mu ntara uramure ukabona nta nantu muhuriye kandi byibuze ubonera baye bibi kubera iki arabyuka akajya kwahirira inka akajya guhinga akagira gute urumva ariko mu mujyi wenda nubwo life ibigoye ariko ku rundi ruhande life iba yoroshye tusoze ikiganiro nihe nama wagira abakobwa ku ruhande rumwe n'abahungu ku rundi ruhande mbo ikintu nje ndebaho buriya baramwamaragara araseseka ntayorwe buriya uko biri kose amafaranga umuntu arayakenera uyu munsi cyangwa ejo naje gusaba amafaranga nta amafaranga make atagwira nta na make atanako nta make atagwira nta na menshi atashira ntago twadukuye gufocusinga kubiceri cyane kuruta kuba wakubaka nyine ubumuntu muri wowe ukumva ko nje kugushaka kubera ibyo utunze kandi ko hari igihe umugani wo nshora kugushaka uri umusaza nkagutanga gupfa ni ibintu bibaho ugasanga bimwe narwaniraga nta niki nta na kimwe cya kabiri ndiyo kuruta uko nakagombye kuza nje nkanjye ubwanjye nkagusanga nkawe ubwawe urumva icyo gihe rero ikintu kiri uyu munsi tureke gukurwa n'iby'isi cyane ahubwo dushyira umuntu muri twebwe iyo ni inama ku bakobwa cyangwa abahungu nk'ikindi kintu navuga nko muri muzika cyane cyane no mu itangazamakuru man ibintu uruganda rwabaye umwanda bro umuntu asigaye yumva ko niba twarabaye inshuti iyo ubana n'umuntu mu nzu hari ibintu utamuhisha ntabwo wajya koga ngo utinye kumwambarira imbere ni ibintu nyine byinshi muba muhuriyeho nawe ubwawe butazi ko uyu munsi niba dushwanye ntabwo bivuze ko wenda n'abari umuntu abanshya si inshuti zanjye mugomba gushwana ariko hari ibintu byagiyeho mu minsi yashize ugasanga ababigiye na jungo bakina bacyo ugasanga ni udukundi turi kugenda duteranya iki abantu kandi bitakwiye kuba ngombwa njyewe nkaba ndi umufana wawe urakaba n'umufana w'undi ugasanga niba nkuvuze nabi abafana barandakare niba mvuze nabi abafana banjye barakurakare wagiye ubona ko byagiye bizamo n'ibintu by'amacakubiri ukuntu cyane cyane nko kuri amujene yago burayago ntabwo abantu bamwanga ahubwo ikintu atazi ni kimwe ntabwo azi kumenya uwo ari we cyangwa se sosiyete abamo kuko nuvuga ngo yago ni umuntu ugira uburakari vuba cyangwa se ni umuntu ubu niba mugiranye ikintu urabona nka yasaga ya mbere yakoze yo gushyira umubebe ngo ubutirisamu niwe wabyishyiriye hanze na biriya byo kubwira uriya mubebe ngo yariye amabyi yiwe niwe wabyishyiriye hanze buriya nuvuga ngo hari ikintu kiba kigomba kuko ukaguma muri loki abantu bakabimenya urabona nka jihadi buriya jihadi ni umuntu we urubwa ruramubera nta n'ikintu abantu baje mpamvu nyine tu busanga bimereye nk'utubenzi mwihangane kuba nkoresheje iri jambo wamwanduza atamwanduza nta kintu bimubwiye iyo usanga uriya video ni nk'iyago bashyize hanze ubu akaba yaritaye no mu kagozi aho kubera ko n'ubundi jihadi urubwa ruramubera wamusebye utamusebya ntacyo bimubwiye ibyo byose buriya ibyo ubabwiye baba babyumva kandi nzi neza ko buriya uba ugomba gutoramo nyine ibyo nabo byakugirira akamaro reka muri kugira ngo ushimire kandi ibiganiro byo nakagaruka tuzatugiganira tuzatugeraho ibyo dukeburaho benshi nyeka ko nawe ibyo byose wenda ubwo wagarutse i Kigali cyangwa se ubwo uhari tuzatuganira cyane ebana mbonewe no kwibutsa abakiriya banjye ko ubuntu agarutse ndi gukora muri Tropical Plaza umuntu ukeneye gukoresha inzara kabisa amadiredeyo n'abaye mbihagaritse ariko inzara ubuntu agarutse kabisa ndi tawuni neza naribi nimero yanjye ni 0786 16 60 72 ari nako bajya kuri cano yanjye ya TID official bakareba imiziki yanjye ari njye no kubatama indi miziki ivanga bombo crat urakoze cyane